Yes, ni imbaraga z'umucyo TV aho tudahwema kubagezaho ibintu bigiye bitandukanye, tuguma tubagezaho amakuru abagiye avugwa hirya no hino, haba mu Rwanda, haba mu Burundi, haba muri Afrika, haba ndetse no muri Amerika hose tugerayo. Mu minsi ishize rero nibwo havuzwe inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Umukinnyi wa filime Nyarwanda cyangwa se umukinnyi wa filime Kazi Nyarwanda uwo bita Samantha yari aherutse gupfusha umwana ukivuka. Uyu munsi rero nyuma y'agahinda aciyemo cyangwa se nyuma y'ibibazo aciyemo, hari ibyiza byamubayeho, nibyo tugiye kurebera hamwe. Niba rero utarakora subscribe kuri Paradizo TV, kora subscribe, kore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utaguma ucikwa n'ibyiza byinshi tukugezaho. Abemera ijambo ry'Imana bavuga ko imiruho iza iherekejwe n'imigisha. Uko ibibi byisukiranya ni nako ibyiza byinshi biza bibiherekeza. Mu kwezi kumwe abyaye ubuheta bwe, uruhinja rugahita rwitaba Imana. Nyuma y'umunsi umwe, Ingabire Pascaline uzwi nka Samantha muri sinema y'u Rwanda yasoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Ni inkuru rero nziza, aho koko mu gihe gishize tariki ya 18 Mata 2021 Ingabire Pascaline wamenyekanye na Samantha muri filime na Mukaneza mu Nzozi series yapfishije umwana yari amaze umunsi umwe yibarutse. Birababaje, biteye agahinda. Ni umwana witabye Imana. Uyu mubyeyi amaze iminsi mike atanze igitabo cy'ubushakashatsi yakoze asoza icyiciro cya kaminuza. Kuri uyu wa 7 Gicurasi 2021 Samantha ni umwe mu banyeshuri ba IERK bahawe impamyabumenyi zabo, yambara ikanzu y'initi zisoza kaminuza aho yigaga ibaruramari muri kaminuza yigenga ya IERK. Ingabire yinjiye muri sinema Nyarwanda muri 2015 biramuhira. Wow. Nuko rero ngaho nguko nuko ibintu biba bigiye bimeze. Samantha yashoje amashuri ye nyuma y'ibibazo byinshi agiye acamo. Ni imbaraga z'umucyo TV aho tudahema kubagezaho ibintu bigiye bitandukanye. Muhorana nande, muhorana n'ibyishimo n'umunezero, kandi mugahorana n'umunezero kuko ibyiza byinshi tubibagezaho. Kora subscribe, kore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utazacikwa n'ibyiza byinshi tukugezaho. Reka tubonane ubutaha.